Ariko uramutsinyemereye ubyemeye ukanyemereye nge naza gutuza muri paradise waje gafata umwe wa mujinga aho kugo ninde rwamagara niwe ndikubwiye wa mushenzi waje gafata umwe tudukuri yo ma nyine mene nimo gukina n'iki ku planning ariko kwase naraza gukora plan yawe ma uri umugirwara nakwinjiye kwanza ukeneye amasengesho menshi kugira ngo rugushire ade iri ni no no mushaka kumfasha mushaka kumfasha sura uko nirukana sha oh chérie chérie ça va mais de bon mais tu es akomeye akushiri hari akarurema gutumye wakazanye ibyo rwose nari ntuzanye ahubwo fasha ndabiri njye rwose nago nya nica amasezerano my god kishiri sinzira ni afishiri cheri siri prize skezes Ese bando mu pasteur n'urumujya baho? Ninde sibonye n'urumujya ngo mushikirize police? Ninde uninde ubonye rwose ngo mushikirize police bamufume? Ese ko nagutumye icupa ry'ipantaro kwambara nagutumye w'ibingire? Namwe abakobwa b'uyu minsi rwose, abakobwa muri iyi minsi muragoye. Mugeje uzaba nsaba n'umupira w'ibase. Iri cupa ibiki. Uzarishyira mushiki wawe. Nawe ajya ryambara. Oya sheri. Mushiki wanjye aracyari muri analoge rwose ntago arajya muri digitali kuburyo amenya kwambara amacupa. Uzi ko tuzi ufite ikintu ubu. Sheri kandi uragifite. Ni ukuri rwose njye kintu ngukunda. Ne? Sheri kugiye se? Akobwa b'ubu muragoye. Nta kintu ntabwo kura ngo abashimishe. Niko musore. Ikibazo wagize ni iki? Bazite ko mbona ko ngowe. Naguye mu cyacyo usambanye mbega nakidumbuyemo nkwiroshye mu mwobo waguye mu cyacyo usambanye nidumbuyemo ariko kuki abasore b'ubu koko ingiso y'ubusambanye mwagize yambe ubwo uzuko ubusambanye bwatuma wandura virus itera sida utibagiwe na hepatite ngwingi na hepatite hepatite se nayo yandura ahandi cyane rwose hariya kirazira kikanaziririzwa aya none umusore nkawe nina reka tugurishe udufuka rero ntabyo udufuka kwifata haja biragoye none se uragira ngo nkufashe iki nyindagira ngo nsengere rwose ubwo se urihana neza si bya bindi byawe bya nihanye na onge nihanye nonge ndabuwera nka uwera de kabuwera ubwo se icyo cyacyo ubusambanye ubundi mu gikora kangana bazite kumba no kumukungiye nuko mu diamond ugomeza nkuru abinshakisha uzi ko nge buri saha buri masaha abiri nsambana buri masaha abiri ngasambana abiri ngasambana nawe gukuba inshuro nsambana ku munsi buri masaha abiri urasambana sha eeeh ese ubwo ntikabaye ifuni yuko nze nsambanye imishike ariko se sha reka mbabaza undi mwebwe mu bakuru ko twe twababuze Nyese rawe shaka pasite. Ese sindo umuntu. Ariko kwanda mugati. Oya. Ariko nge ntago nasambana, ndi umukozi w'Imana. Nge baranyizanira pasite, nge baranyizanira. Okay. Nta kibazo. Ngenduza no umuntu mwakoranye cyacyo ubusambanye. Urumva? Mbasabira imbabazi ku Mana. Uranyumva? Pasite ndabyumva rwose. Mubabariye wenyine naba nkubabariye igice. Urumva? Pasite, kubera ukuntu nshaka kumbabarira ibyaha. Ngenzagaruka hano muzanye. Nimba ari na kariste ka benshi ukora kariste ukazane rwose mushorerane muza. Oya nago njya mbandika.
Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Kugira umunsi mwiza. Usabukuru wavutseho. Kugira umunsi mwiza. Utariki nziza wavutseho. Iyi bayita surprise. Urumva? Yampamagara atama. Atama. We. Ndiyakejeje. Urumva? Sheri nakubwiye ko ngukunda. Niyo mpamvu. Igihe cyose. Nzagutetesha. Akire. Yego nako urukundo kwigisha uburyo bwose bukuru wawe ariko wamanije rero atasiyo kese umuntu utarasara wari iki byose nose ibi ni ibiki urimo gukora njye ndakwifuriza undi agukora umunsi mukuru mwiza nk'uyu warangiza ngo ntarasara muno nta nicyo bikubwira ako surprise abantu binjije wa mugani w'umaru abantu binjije batazi surprise batazi gutungurana aba bantu ni bantu ki koko mu by'ukuri warasese nanone ibi ni ibiki uri gukora ako ni ibyishimo birimo kubigutera cyangwa ako ubundi reka mubaze ubundi wowe n'umukozi wawe mubaze wowe n'uramukozi wawe mubabaze ese si ibyo umukozi wanjye umwe bitabe ibiyobyabwenge njyewe hari ikibazo hanyuma wowe ukanywa iki wowe unywa iki ibyo byose byo nanywa byose ariko n'umunezero njyewe ngomba gukora surprise silver press surprise surprise ngo rero ni imigati n'ikibiriti yego akira nawe yirye kumva akira yirye yirye no kubibona bigenda gusa ubundi mwajya mukuramo imbuto muzajya mungura umwirwa mungura umugira urabarenze murasaze rero muje no gusangira mu rugo uzi ko wabaho none ubaye siriya njyewe ndayirya ni njye wagize isabukuru ntangiye kuba inganzo nakubwiye ko nzakwemeza sinabikubwiye ko nzakwemeza urabizi ko ntabwo nabikubwiye ko nzakwemeza umva iryo ryo rigira ubugome ndarizi ubugome bwabyo n'ubukana bwabyo ntabwo nakubwiye ko nzakwemeza umunsi warabimbwiye ariko none umva nkubwire urabizi ko nta mitiweri ngira nyine umva nkubwire umva mbanze nkubwire nawe uranyumva urimo uranyumva ntabwo ubugoryi nk'ubu ngubu ngiye mba ngukeneye ushaka inkoko iyi ni keke wanguriye se ni keke iyi ni gato wanguriye nyine ndakubwiye ngo wowe nuriya mukozi wawe wowe nuriya mukozi wawe sibyo niba utanyitondera mwese nzabangaza muzambura uranyumva mujye mujya kurunywera ku gasozi mugaruke muri bazima uranyumva cyangwa nzakwerekana ni ukubibona bigenda bifate biriya bigati nawe birye haragahanga ko ishyamba ritari ryero amazi si yarandi tu nari icupa ariko n'ubundi nari mfite ibicuro tu kuva na kare sha nubwo nayo yubatse nyuguti harimo gatabwe mu mwobo ngaho nsobanurira pasita uyu nguyu ni uburyo utuma nashobora kwihanganira kureba mu majipo n'uyu ako si kuki utari warabimbwiye ariko ndabikubwiye ariko sigamubaze ubundi uyarebamo yanitse uyarebamo wayambaye uyarebamo gute ubwo urumva twava hariya tuvuye yose tukaza ahangaha ngo tuje ngo dusengere ibyaha bituveho ariko yarebamo yanitse nyine icyo ni cyo ngira ngo nsobanure neza ubu buryo ayarebamo yinjiramo agira ate yinjiramo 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 kino yinjiramo winjiramo yeee cyakora ibyaha byanyu biraremereye gusa kuva mwaje hano mu cyumba cy'amasengesho ndabakiza uwo mudayimoni ubateza kureba mu majipo muhumirize mbasengere kwanza muhumirize mbasengere mwami yesu ndagusabye ngo ubabarire abana bawe umudayimoni wo kureba mu majipo y'abandi bose uveho amina amina da ubu rero murababariye amina
muri kuva mwageze ari umurise mubabarirwa amen gusasigira kantu gato twigendere uje se kantu mutantize takabura satana asigira kantu gato cyane kuyu mugabo uja kawe ugomba kuza wenyine urumva kagusengera none ukababarirwa burundu burundu n'imbere y'Imana rwose nta kibazo muzagako mu cyumba cy'amasengesho wenyine pasi ntabwo tujya dusigana tujyende niko uje yana sigara rwose nkamusengera pasi kirayi yewe muzi w'Imana nakubonye nabonye ka mugabo w'indi w'indaya dore ko muri cyo nawe sise rero gasigare mu gihuru wanyane imbo ntuzagaruka azaza eh uje wizana data kinyenye nyine yimbo mukoko mwiza nkure uko imukura hehe cyamukuye